Mw'ijuru tuzahurirayo bagenzi. Abapasiteri n'isomo mufite n'inzara, niko Pasita Mababa, Nta maturo. Duherukana rwose usikiriza abantu bagana, usigaye uririmba indirimbo zakonje, byarakunaniye. Njyewe Pasita Mababa, abakirisitu bose nari mfite ntibagitura, barakeneye ngo korona n'iki. Aheza mw'ijuru tuzahurirayo bagenzi, aheza mw'ijuru Yesu Kristo tuzahurirayo bagenzi. Pasiteri, mwaramutse Pasita. Mwaramutse. Pasita Mababa, narakumvishije cyane. Ninjye Pasita Mababa. Izi ndirimbo uri kuririmba kuko ahantu zakugeza? Izi ndirimbo ntabwo zajyana mu mwuka kubera ntabwo wumva zitareba ariko z'agahinda. None se Pasiteri, ni iki uri kubura? Njye rero hari ibanga ngufitiye. Yego, mukozi wawe. Kugira ngo ubashe kujya mu mwuka no kugira ngo uririmbe Imana rwose, njyewe hari ikintu rwose nguhishiye kiri gukora nawe uririmba Pasita Mababa, ufitiye umukobwa hariya rwose usanzwe ugufasha ku rusengero, yari mu cyumba cy'amasengesho. Reka nze muhamagare abashe kuduha akantu katujyana mu mwuka kugira ngo ziriya ndirimbo uri kuririmba mu by'ukuri ntabwo zatugeza hanze Imana yatumye twumva. Kandi se mukozi we? Yego, Cynthia, Cynthia, ngwino rwose ufashe umukobwa Cynthia azagufasha. Ntabwo kwa mushobora gutuma tujya mu mwuka neza rwose. Imana iguhe umugisha. Nama kwicara iruhande Cynthia ni mwiza. Imana iguhe umugisha, mukozi we. Yego rwose, banza wumve niba turi bujye tujya mu mwuka. Yego, umukobwa nawe ni mwiza rwose kuri divayi iyo tugiye abakozi b'Imana tubashe kujya mu Yesu Kristo, mukozi w'Imana, aka kantu ko gatumye njya mu mwuka cyane Kubera uyu mukobwa se twajya nawe murajyana mu mwuka, ku kantu rwose kari butume turirimba indirimbo nziza. Mbese ubu turatangira turirimbe, tudufashanye ko hari n'abandi bakristo nari naranditse rwose turirimbe rwose ngo Abakristo baza ngo bafashe mu ndirimbo korasi. Abakristo banjye muze rwose turirimbe: uranzigamira agatete kanjye mu nkondo y'akabanga, iyo murarwanya intambara mbese uranzigamira agatete kanjye mu nkondo y'akabanga, ndiko ndarwanya intambara mwese. Abasore banjye nabo banzemera agatete kanjye rwose batuze bambwira abasore banjye Ndimo ndarwanya. Uranzigamira agatete kanjye mu nkondo y'akabanga. Uranzigamira kanjye ntozo gatanga, ndimo ndarwanya. Rwose kugira ngo Imana ikore neza rwose, ngo bisaba ugenda musenga rwose, ugomba kuba neza. Imana yaradufashije yaba bakristo baje, haleluya. Ubuzima, Pasita Mababa, ubundi mbere yose iyo abapasiteri twabanzaga kubona akantu nk'ako muri mu mwuka rwose umukristo, ariko iyi nayo, haleluya, ndumva agiye mu mwuka, ariko nubwo ugiye mu mwuka hari ikintu kimwe ndashaka: amavuta. Ndashaka amavuta. Ndagomba Pasita rwose. Icyo gihe hari ikintu gifitiye rwose. Amavuta arahari, Ni wowe umuhereza wacu Cynthia arahari. Reka mwongere muve mu cyumba cy'amasengesho akuzanira amavuta. Amavuta. Akuzanira amavuta, amavuta arahari, amavuta bayaguha rwose kugira ngo bigende neza. Maze turabizi ntabwo baba bahagarariye ubusa, kandi umaze kugira ngo umwuka ni sawa. Ndakubona amavuta, amavuta yawe. Nuko mbonye amavuta, ndashaka igicaniro. Cynthia arahari, ni umukobwa mwiza kandi akunda Imana, yakuzanira igicaniro nk'uko ahuze. Burya abakozi b'Imana Ako umupasiteri umwana wakomeje kugira inzara ariko inzara ndayifite, ntabwo mutura. Haleluya. Ntabwo mutura se aya mavuta? Aya mavuta tuyashatse rwose n'igicaniro. Ni igicaniro nicyo cyane. Ndabona umugati. Rero niki Umugati, imbaraga nyinshi cyane. Haleluya, haleluya. Cynthia rwose yakuzaniye, yakuzaniye umutsima utera imbaraga nk'uko wabivuze. Kristo wishwe n'inzara. Afite imbaraga z'Imana. Ni mu bavandimwe n'abantu bishwe n'inzara cyane. Ndashaka Cyane rwose. Pasiteri, ko mbona nawe unywa akantu reka. Umugati wabonetse. Pasiteri rwose banza wige ariko pasiteri ashobora kuba ari igisambo w'Imana mu gitondo. Hakarya abakirisitu Musenge uyu pasiteri ashobora kuba, uyu pasiteri ashobora kuba ari igisambo, kuko nta nubwo ashobora kumenya n'umuhereza ngo amuhe. Pasiteri, ni iki kiri kubura? Pasiteri, ni iki kiri kubura? Ni abakirisitu muri kubabwira uyu Pasiteri w'inzara. Mwitondere, mwitondere, mwitondere. Reka uko bagenda tuzaniye ibyo kurya bw'umupasiteri, turabona rya cyane abizanira ngo dutere dukomeze kabisa n'urusengero tugere kure. Reka umugabo azane n'ibyo kurya kugira ngo umupasiteri tumufashe, afite inzara, afite inzara rwose. Ndazana n'amazi utuzaniye kugira ngo tumuhereze umupasiteri rwose. Pasiteri kurya cyane. Yesu afasha, ashobora kuba ari igisambo. Yesu ashimwe. Kurya cyane. Abakristo mbona nabo bari igisambura, niyo mpamvu inzara, inzara, rwaba.